yes gukora iki subiramo numve bakajya gusimbura abayede abandi barakora ibikorwa by'isuku ku bigo by'amashuri abarimu komeza ubu rero hanyuma ngo amutumye ngo azamubwire impamvu atitabiriye umuhango wo kumwimika ajya yamubwire ko impamvu mbese hanyuma ngo kimara kuhava hasigarira amakuru kuri televiziyo noneho ngo hashize akanya ashatse guhaguruka biranga ngo yitura ku gitanda ahita apfa ariko umuryango we ukavuga ko ahora ategereje ibiraka azi ukuntu abishakisha umunota ku munota bishobora kuboneka cyangwa se ntibiboneka ariko ari kubishaka wakoze akazi kawe se kwikorera ibyo uri kuvuga kenshi turi mu Rwanda ariko garuka mu Rwanda shyira ibirenge hasi tugaruke mu Rwanda mwarimu nabwo ibihumbi 40 azaba umukozi mu bihumbi 30 tega amatwi ndashaka kunyumvira reka n'ubantu tukabwira leta bazunyiga fata mwarimu reka mutabaruka tuza icyambere tuzuvuze ibintu bikomeye nk'ibyo Kensi imfura yacu nizere ko hose mugoye neza sinzi niba badashobora kutwereka hano ku ruhande ngo barebe ikintu cyicaye iruhande rwanjye ko kingana iki ni igikombe uyu mutumirwa mutabaruka banza ugikoreho ucyumva igifiringi giterura ugifatiye sengitereye nkamera nka wa mukinnyi wa Real babanze bakirebe iki ni igikombe bakirebe n'ibyanditseho bana n'ibintu biriho kanyifotorezeho urashaka kukifotorezaho ariko urakibona icyo rero unicyo uyu munsi wujuje igihe dutwara igikombe cya shampiyona hano handitse 2018-2019 yes urareba second division men's football league champions Gasogi United ibyo bintu rero ntabwo ari ikintu twateruye mu isoko ngo turakizana oya ni ukwereka ko kubera ubwitange bw'urubambyi n'abakunzi ba Gasogi ariko kirimo batumye iki gikombe tugitwara gisubize mu byicaro byacu kiruhuko uyu munsi abantu barakireba gihari ubusikirananirwa iki gikombe rero ntibakibone ubu hari amakipe twaha umukoro twavuga tuti nimutwereke igikombe ariko kireba ukuntu gisa kabisa urakibona ukavuga uti koko akaga ni ukubura igikombe ubu ibi rero ubundi hari inzira eshatu watungamo igikombe mu Rwanda iya mbere kugikorera nka gutya ni nako bigomba iya kabiri kukigura ukakiha ukagitereka iwawe ariko icyo ntabwo ari icyo bagifite ariko ni igikombe uguze iya gatatu kukiba kugitira byo nyiracyo yazaza kugitira hari ukukiba igihe batagufashe ukagitereka iwawe ukavuga uti ndakiba ariko ukajya uhindukiza kugira batabona biriya byanditseho ko atari ibyawe ujye uherekana ukavuga uti igikombe batwereke n'amashusho gato noneho tugiterura cyaje gute aya byo bintu mbwira abantu bose resume integre urubambye yuko dushaka kuvanaho amateka yavuze ko nta kipe yatwara igikombe uvanyemo amakipe abiri y'ibigugu mu Rwanda uvanyemo APR na Rayon Sport kandi kuko niko umuco wari umeze ariko twebwe tuje guca uwo muco ibyo tubivuze nzi ko hari ababara ariko igikombe cyaranirwa mureke tugiharanire n'imitunaniro ngo tuzaseka ariko tuzi yuko ko tuzi igikombe ko kiryoha reba ari amashusho kuko tuzi uko igikombe ko kiryoha ni natwe kipe ya mbere yagiye kuri podium iki gikombe niyo mpamvu tugiye agaciro tukibara mu rwego rumwe iyo tuvuga amakipe champion abatwaye ibikombe ngaho mu kirere ibirori byarimo bigikomeza aho ngaho ni akazi katoroshye cyane kakozwe gutwara igikombe ntibyoroshye mwabavandimwe murabibona hatazajya n'uvuga ngo urumva igikombe cyacu gifite agaciro nk'ibindi byose byatwawe ubu rero mureke dutekereze igikombe uyu munsi rero niwo munsi iki gikombe twagitwaye dutsinze ikipe ya Heroes urumva kuri finali kabisa dore ngicyo dore rwose ngicyo rwose dore aho ngaho tuvuyeyo ubwo rero abashaka kugikomeza burya abagitoriye mwese iriya ari social contract kugira ngo dutware ikindi birasaba imbaraga ibi ntabwo ari ibintu byikoze igikombe kiraharanirwa igikombe ntabwo ari umurage niyo mpamvu tuvuga yuko ntawe cyanditseho iki gikombe ikipe yose yagitwara mu gihe yabishyize mu twaye yuko igomba kugitwara ni mutwemerewe twebwe ntabwo turimo kwisumbukuruza turimo turishyira mu mutwe ko tugomba kugitwara
Okay. ngiki rero twakiberetse uyu munsi turizi isabukuru ariko ko ari umunsi twatwayeho igikombe ubwo nubishaka nawe ukomeze ukanda akanyenyeri 142 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 00 55 67 akadirishya ubundi imbaraga zawe n'izacu nizihura byaze bikunze hari icyo tuzatera abantu bazambaza ati none kuwa gatanu mwasereburaga iki reka mbasubize twasereburaga ko twari dusigaye turi amakipe abiri agomba azamuka mu cyiciro cya mbere dukuyemo sorwate Yes. abantu bose babireba ku Naho mahirwe zavanyemo Etoile de l'Est. zivanyemo Etoile de l'Est ubwo amakipe abiri agomba kuzamuka turimo twari tuzwi kuri iyo tariki hanyuma uyu munsi rero ni uwo twabaye n'indi kipe nyine ubwo zari ebyiri zisigaye hagomba kubonekamo iya mbere itwara igikombe ari kiki duserebura ubugizi ntabwo gifite ni iki ngiki nitwe tugifite iki ngiki nitwe tugifite kandi iki ngiki kipe ntigisubizo ntigisubize duserebura kuvuga ngo inshuro ya mbere twandika ubanditse ibikombe iki gikombe kirimo hari ibikombe nzi batwara mu Rwanda bakabisubiza iki ntabwo gisubiza bakajya kubihatanira ubutaha utabitwara gatatu ntukijyana Okay. iki ni rimwe risa nta kindi gisa nka kizongera kuba ngiki hano byaraboneka sefini tujye mu byatuzinduye hanyuma hari ibintu byinshi cyangwa kubaza tukaza no kugera ku ngingo nyamukuru tuba twateguye urabizi ko kuwa mbere twanira hirya no hino mu gihugu ndetse no ku isi iyo byakunze ariko umunsi tugiye kuvuga cyane cyane ibintu biri hano mu Rwanda duherutse kubona itangazo rimeze nk'itangazo rya Mineduc kuri Twitter yabo Mineduc ni minisiteri ifite uburezi mu nshingano minisiteri rwose nziza pe bivuze ngo ni nziza ubwo ni uko nyine ariko itangazo ryasohotseho hariya risa nk'iritaravuzweho rimwe ntabwo ryavuzeho rumwe ntabwo ryavuzweho rumwe ryavugaga iki ubundi ryagiraga riti kuri Twitter habanditse Ministry of Education hanyuma ati Dr Uwamariya niwe minisitiri w'uburezi arasaba abarimu kugaruka ku bigo by'amashuri bakoreraho bafatanye n'abayobozi b'ibigo byabo gukurikirana ibikorwa by'ubwubatsi bw'amashuri ndetse no gushyira mu buryo ibitameze neza ku bigo by'amashuri yo kuba intabwa nuko byari byanditse bukeye mu turere twinshi abayobozi ntibari abayobozi b'uburezi ntibari bameya bandikira abarimu ko bagomba kwitegura guhera kuri uyu wa mbere barajya bajya ku bigo by'amashuri hamwe bagasimbura abayedi bagataha ahandi bakajya gufatanya n'abandi kubaka sinzi niba mwarimu ari maso ahandi abarimu bakajya gukora ibikorwa by'isuku ku bigo by'amashuri ibyo bihari byanditse uko nguko mbikubwiye ibyo bintu uvuga ni speculation cyangwa ni ntabwo ari speculation ubwo iyo niyo description y'ibintu bazakora nibahagera yes gukora iki subiramo numve bakajya gusimbura abayedi abandi bagakora ibikorwa by'isuku ku bigo by'amashuri abarimu komeza ubu rero impaka zavutse none urashaka ko nje nkora iyi reaction kuri ibyo bintu nyine nagira ngo mbwire uko byumva icyambere uko mbyumva ari umuganda rusange ngo natwe twawutanga ntabwo umwarimu nawe yabura bitewe n'ahantu atuye sibyo reka ngusomere gato ukuntu bamwe na bamwe babandikiye yes dear HTs ni head teachers head teachers nabo babwiwe twahawe inama na Minister of Education ubwo yadusuraga ko abarimu bose bagomba kujya birirwa ku ishuri bagakora isuku bagashyira ibintu mu buryo no kugenzura buri gikoresho n'ireme ryacyo nyuma y'amezi ane bidakoreshwa bagakurikirana inyubako ziri kubakwa aho bakorera kimwe n'abandi bakozi bagategura amasomo kuko ntibari mu biruhuko bityo head teachers mumenyeshe abo muyobora guhera 27 z'ukwa karindwi bambarira akazi kandi basinye attendance ya buri munsi par ordre d'arrivée nk'uko bisanzwe sasa rero kavuge ku buryo bubiri yes ibi bintu byaba bitangaje cyane
uramutse ubwiye umwarimu ngo naze akore nk'umuyede bihabanye n'umwuga we n'akazi ke yasabye, utabyumva kimwe. Byaba bibabaje cyane kubwira umwarimu ngo naze aba ari we ukora isuku aho barimo kubaka, niba ari kandi ikigo gifite abakora amasuku, urabyumva neza. Ariko ntibyaba bitangaje muramutse muvuze ngo hagira abarimu bamwe bashobora gufasha mu gutunganya ibyo bari basanzwe bakoreramo nka ofisi zabo, amalibrary, laboratories, ibyo nta kibazo cyaba ibyabo bibareba. Ariko kuvuga ngo bagiye kuza gusimbura abayede, ibyo ngibyo ntabwo ari byo. Ariko umwarimu kuvuga ngo nibaze ko n'ubundi barahembwa, not it, kuvuga ngo nibaze barebe laboratories bari bafite, amabiblioteke, kongera gutunganya ibireba no kwitegura amashuri ko azagaruka, ibyo nta kibazo kirimo, n'ubundi biri mu kazi kabo ka buri munsi. Ariko kuvuga ngo baje gusimbura cyangwa baje gukurikirana ibikorwa by'ubwubatsi, ni icyambere abo barimu nta bumenyi bafite mu gukurikirana inyubako. Umusara kugira ngo atarahengamye mu hahengure se, icyo ni kimwe. Icya kabiri, sintekereza ko aba barimu byaba ari ikintu cyiza kuvuga ngo baje noneho kubera wenda ko bahembwa baje bahinduka abayede, kuko ntabwo akazi bakora arakikiye, nta nubwo kuba batari kuza ku kazi babihisemo. Yes, ibyo ni impamvu, ni kandi force majeure. Tubone ko nako dufite abakozi badakora duhemba. Ibyo byumvikanweho. Ariko ngira ngo wenda bashobora kuba barumvishe nabi, ibintu bikunda guhindagurika. Bashobora kuba wenda abanga bandikiye abarimu barumvise nabi inama minisitiri yabahaye. Ngewe maze gusoma ibyanditse kuri Twitter ya Mineduc, nkanareba ibi biri kwandikirwa abarimu, ndabona bihabanye. Kuko ibyo Mineduc birasobanutse. Icyo mvuga nyine, icyo nasobanuriye ngiki, birashoboka ko aba bantu batumvise icyo minisitiri yavugaga. Minisitiri ashobora kuba yaravugaga ati nibaze barebe ibikorwa cyangwa se amashuri atakoreshwaga igihe kinini, barebe niba akazi kadashobora gupfa. Urugero, ushobora gusanga laboratoire zirimo ibitagangurirwa, urabyumva. Ushobora gusanga biblioteke wenda zaraviriwe, ibitabo bikangirika, no kureba uko ibyo bintu byagenda bakabireba neza, kuko biri mu kazi kabo. Turabyumvikana cyane. Ariko ntaho numvise muri iyo Twitter ya minisitiri ivuga ko bazaba abayede. Ongera usubiremo wenda tubyumve. Ariko ngiye ntekereza yuko bishobora kuba harabaye kubyumva mu buryo butari bwo. Ikanongeye somiye Mineduc ngo minisitiri w'uburezi arasaba abarimu kugaruka ku bigo by'amashuri bakoreraho, bafatanya n'abayobozi b'ibigo byabo gukurikirana ibikorwa by'ubwubatsi bw'amashuri. Ariko se ubundi minisitiri we urumva atavuga bagiye kwifatanya n'abandi mu by'ubwubatsi, gukurikirana ibikorwa by'ubwubatsi gute se? Wenda barashaka babe ba chef de chantier, ba kapitasi, bashobora kuba bagapita abarimu. Ibyo birashoboka, on sait jamais. Hajya aya amafaranga yatanzwe na Banki Mondiale. Ngewe kugeza uno munsi nta kintu mbiziho cyane, ariko ndatekereza yuko biramutse ari uko nguko bimeze, sintekereza ko bashobora guhamagarira abarimu kujya kuba abayede. Byaba ari itesha agaciro ku rwego rumwe. Simvuze ko abayede atari umwuga, atari akazi, ariko akazi na nyirako. Ubu uyu munsi wa none urabwira ngo mwarimu, dufate urugero, bakaba bahamagara n'abanyeshuri bakaza bagakora ikiyede, biga aho ngaho mu rwego gutwanga imbaraga. Ariko uyu munsi ukavuga ngo mwarimu wenda wigisha kuri wenda ekole segonderi ya ni urugero ntanze, araje abanyeshuri barabizi bati mwarimu yirirwa yikoreye ikarayi, uwo mwarimu azajya gutanga amasomo bamwubaha. Erega ibi bintu byose ni give and take, sibyo? Ibi rero ndatekereza niba barahamagariye kujya gukora mu bufundi, ko ntabwo ari abantu bazi kubaka. Urumva, Dr. Uwamariya minisitiri w'uburezi arasaba abarimu kugaruka ku bigo by'amashuri bakoreraho, bafatanya n'abayobozi b'ibigo byabo gukurikirana ibikorwa by'ubwubatsi bw'amashuri, ndetse no gushyira mu buryo ibitameze neza ku bigo by'amashuri yo kuba intabwa. Aha ngaha iyo hasi iyo ngingo ndayumva, kuko urabona ko yaruvuze uti wenda muri biblioteke abarimu wenda bashobora kuba bazi ibitabo bikenerwa kugira ngo abana bazige neza, akaza kongera akabarura ibihari, akavuga ati ngiye mu masomo yanjye nkenera ibi, dore ibidahari, dore wenda ibyataye igihe bive mu nzira, ibyo byose akabikora. Noneho
muri laboratoire abarimu bazi ko bigisha ibijyanye na labo akaba azi kubabwira ati ibikenewe ni ibi ngibi dore n'ibi n'ibi ibyangiritse n'ibi n'ibi ntibabikora se babikora yego biba ntibimeze nka inventaire iyo ni inventaire bayikora ariko kumbwira ngo mwarimu agiye guhagarara ibikorwa by'ubwubatsi gute ese undi akamubaza akabazo k'amatsiko umwarimu aje akaba nk'agapita byaba bitwaye iki akaza ku kigo akareba ku buryo abantu batadeha akabikurikirana akabwira ati mwihute mushyiremo akabaraga mushyiremo umurya barakubeshye bambeshye gapita ku ishantiye ni umuntu uba ushobora kubaka igihe abandi bibagoye akavuga ati birabikureho shyiraho ibi ngibi basi mwarimu akabona nka manager wa bakapita manager asa ku kazi yaragasabye abari kugakora se ntuse aramutse abikoze bitwaye iki wagasabye se kuko bira biri gukorwa nibyo akorera rwiyemezamirimo batsindiye amasoko ariko kugira ngo bigende rwiyemezamirimo se gurukana abakozi bashyira kose mwarimu ashobora kuza akavuga ati aha ngaha barimo barasondeka gute se ibi ngibi ntabwo bikwiriye mwarimu ntabwo ari umutekinisiye mu bwubatsi abwirwa n'ikigo bari gusondeka ibi bintu ni akaduruvayo bose igihe mbivuze gutyo nicyo bivuze nto reka turebe iherezo reka turebe ko ibintu azabisobanura ibi bintu turebe kabisa aha hanyuma nakubona nta muntu wo muri minisiteri wawe watubwira ko wenda habayeho kwibeshya kuri no Twitter batubwire baze ko twagiye tubona Twitter nyinshi zagiye zibeshya bagakosora kera hari Twitter yigeze kwibeshya minisitiri w'ubuzima hari izindi zibeshye nyinshi hasanga ni nabo baze kureba niba bari ariko ntabwo ntegeza ko bibeshye ariko rero ndatekereza ko nabonye no muri Kamonyi ariko ndatekereza ko n'iki cyemezo kiramutse kibaye sinziza ko cyaba ari icyemezo cya minisitiri gusa cyaba gihubukiye ariko nabonye no muri Kamonyi bo ngo ibyo kubaka ibyumba by'amashuri biri kudindira kubera ko Mineduc ariyo yatinze kuzana ibikoresho bigomba gukoreshwa ubusa ahubwo Mineduc siyo mpamvu yabe irimo gukora ku ngabo zayo kugira ngo zize ibyo bintu bijye mu abarimu yes oya ikwiye ahubwo gushaka ibikoresho ikabizana amashuri akubaka uko bikwiriye nayo byo kuvuga ngo abarimu mwarimu ntabwo ari ariko mwarimu agize uruhare mu kubaka kuko n'undi wese yatanga umuganda ariko uretse ko urwo ruhare nizeye ko atari rwanda rw'amafaranga kuko amafaranga basabye abantu twabonye itangazo riyakuraho ibyo rero gufata mwarimu ukamuforosa kujya gukora ibintu atazi ntabwo mpamya ko abarimu rwose ari abafundi no ibyo rwose ntabwo ari byo ikindi iyo ngingo twayivuyeho ndi ku kinyamakuru cyitwa Kigali Today hano ari inkuru yanditswe ejo ku isaha saa 4:07 ubwo ni ku manywa aho bagira bati barasabwa gufunguza konti ku mafaranga 7,500 kugira ngo bishyurwe 7,000 ubwo se abo ni bande ntabigusomeye kanseke gato noneho ndangize guseka avuga ngo ikiguzi cyo gufungura konti kikaruga igihembo baragira bati bingibira biri hariya mu murenge impamvu ubona akarima k'igikoni n'abantu bakoze uturimo tw'igikoni n'ubundi mu murenge wa Mbazi mu karere ka Huye hari ababarirwa mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe binubira kuba umurenge warimo amafaranga 7,000 bakaba bari gusabwa gufunguza konti ku mafaranga 7,500 kugira ngo bishyurwe nose ubwo amafaranga umurenge wa Mbazi barimo ngo bayakoreye mu buryo bwo gukora uturimo tw'igikoni wabo batemo umurama w'imboga z'imbwija karoti ibitunguru ndetse na beterave babihinze mu kwezi kwa Gicurasi 2020 bizezwa amafaranga y'imibyizi 5 angana n'ibihumbi 4 amafaranga y'ifumbire angana n'ibihumbi 3 ndetse n'insimburamubyizi zingana n'amafaranga ibihumbi 2 muri rusange bagomba kwishyurwa ibihumbi 9 bibiri by'insimburamubyizi babyishyurwa mu ntoki hanyuma basabwa kugura sim card za telefone kugira ngo bazishyurwe asigaye yifashishijwe mobile money ubu buryo nibabwishyuwemo basaba gufunguza konti z'amatsinda bibumbiyemo izi konti nazo ntibazishyuriweho babwirwa ko amafaranga bazayabona ari uko bafunguje konti buri wese ku giti cye kubera ko gufunguza konti kuri sako ya Mbazi bisaba amafaranga 7,500 y'amafoto umwe muri bo agira ati ureba gufunguza konti ku mafaranga 7,500 bazagwa 7 ugasanga ntacyo waba ukora cyane ko nta nakandi kazi uba wizeye wazahemberwa amafaranga yawe agaca kuri iyo konti aya mafaranga nubwo atari menshi ngo bari bayitezeho kwishyura ababakopye ifumbire no kuyikenuza mu tundi tubazo none babuze uko babyifatamo nk'uko bivugwa na bamwe muri bo hari n'abavuga ko urebye umurenge barimo 12,000 kuko hari na 5 bari bakoreye imbere abo n'abacukuye imirwanyasuri n'ibimoteri bakanatunganya uturimo tw'imboga bagomba kwishyurwa 5,000 umuyobozi w'akarere ka Huye Ange Sebutege
avuga ko hari benshi bakoranye n'umurenge wa Mbazi bamaze gufata amafaranga yabo kuko bafunguje konti nk'uko babisabwaga. Abasigaye bakeya nabo ngo bazashakirwa uko bishyurwa mu cyumweru gitaha. Umubaruramari wo mu murenge umwe wo mu karere ka Huye utari Mbazi avuga ko bo iyo bibaye ngombwa ko bishyura amafaranga makeya abantu b'abakene badafite konti muri banki bandikira sheke umukozi umwe w'umurenge akayabikuza akabishyura bakamusinyira. Ntekereza ko ubwo buryo ni nabwo buryo bwiza mbere ko tumikira badutumye. Ni ukuvuga ngo kuki badafata umukozi umwe nk'uko bagakora memo, internal memo bigaragaza icyo umukozi agiye gukoresha amafaranga, bamara kwikora bakamusinyira sheke akayabikuza bakatashaho urutonde rw'abayafashe na mwese ntago umuntu uzakuba n'abafite barakoze. Ibi rero ndatekereza ko ari uguhimana. Ntabwo wafata umuntu w'umukene Mutabaruka ugiye guhemba 7,000 ukambwira gufunguza konti 7,500 waba uri mu kubishyira mu gihombo gikabije cyane kuko n'ubundi se abuze 7 arabona 7,500 byo gufunguza konti. Sisa ahubwo sinayifunguza kuri ibyo 7,500 ukamushyiraho 7 yungutse iki ariko harimo ibintu bimeze nko niba nabyita none unatekereze ingendo bababwiye bakoze ngo mufunguze muri groupe bagafunguza ntibayabone, mushyireho mobile money bakayifunguza reka da ntibayabone, reka noneho tubigenze gutya ntibayabone, none dore birangiriye aho bashobora no kuzacyura umunyu. Oya, icyo ntekereza cyo bwana Ange Sebutege nashyiremo imbaraga abaturage bahembwe. Icya kabiri cyoroshye bigane kuri uwo murenge wundi uko ukora kuko n'uburyo buboneye. Ntekereza yuko muramutse mukoze internal memo urumva igaragaza ngo twebwe tugiye kwandika kuri Mutabaruka sheke wenda y'700,000 urumva kuko abaturage bagomba kuyahembwa badafite ubushobozi bwo gufunguza konte urumva kugira ngo aya mafaranga abishyure insimburamubyizi yabo. Ya sheke mukayifotora mukayatasha na nomero y'indangamuntu y'umukozi mwayanditseho. Ibyo byose ni ukugira ngo mugire PS abandi baza bagasinya bugacyo mu zindangamuntu zabo mukatasha kuri ya memo mwakoze. Ibi ngibi nta n'uwawe gufungira sibyo. Ariko ibintu yagira ngo nabyo rimwe na rimwe hari ibintu wibaza ukavuga ati na byose bisaba wa mugani rocket science, bisaba ubuhe buhanga buregeje ubwo ngubwo ko ari ugutekereza vuba no gushaka ibisubizo. Niba Mutabaruka hari akabazo nshaka kubaza. Harya niyo kwigendera Benjamin Mkapa yari afite imyaka ingahe? 82. Bikavuga yuko yishwe na malaria. Bivuga ko yishwe na malaria. Hano baravugamo umusenyeri umwe wagiye kumusura ngo baganira ngo asigari kureba amakuru amutumye kuri musenyeri wundi yitwa Nzigirwa wari warayibimitswe ku buyobozi bwa diocese imwe. Hanyuma ngo amutumye ngo azamubwira impamvu atitabiriye umuhango wo kumwimika. Ajya amubwire ko impamvu mbese. Hanyuma ngo kimara kuhava mwasigare amakuru kuri televiziyo, noneho ngo hashize akanya ashatse guhaguruka biranga ngo yitura ku gitanda ahita apfa. Ariko umuryango ukavuga ko yari yagiye kwa muganga kwivuza malaria. Nubwo hari abandi bavuga ibindi, abandi bavuga ko ari covid cyane ko covid muri minsi abayobozi bakuru muri Tanzania irabishe cyane, yarabishe pe mu minsi yatambutse uretse ko batagitanga amakuru kuri covid, ariko ubwo bayatangaga hari abayobozi twabonye benshi yishe. Abantu bakavuga rero mu muryango ati siyo ni malaria, ubwo na musenyeri we dafite ubundi buhamya yajyanye umuntu atamenye byari byo gusa apfuye ku myaka 82. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda akaba yaratanze itegeko ry'uko amabendera y'u Rwanda yururutswa kugira ngo twunamire nyakwigendera Benjamin Mkapa. Ngo uri no mu perezida wa Tanzania bumvaga u Rwanda cyane. Kubera uko biri kose Mkapa yari perezida mu gihe mu rugamba rwo kubohora u Rwanda yari perezida. Siwe wasimbuye Ali Hassan Mwinyi muzee wa Rukusa. Ni ukuvuga ko yabaye perezida wa gatatu wa Tanzania nyuma ya nyakwigendera Julius Kambarage Nyerere, agakurikiraho Ali Hassan Mwinyi, haza kuzaho uyu nguyu Benjamin, hari yitwa Benjamin William Mkapa. Yes. Ni ukuvuga ngo rero ko biri kose u Rwanda yarwumvaga ko byari bimeze kose nuko bimeze. Kandi n'ubundi bisanzwe iyo ari umukuru w'igihugu muri East Africa n'ubundi turamwunamira tutitaye no ku bindi. Nibyo ngibyo nguko uko bimeze ngo Imana imuhiruko dashira.
niko abantu twifuriza ugiye wese niko tumwifuriza. Hanyuma mukanya wambwira uti umurimo hari imvugo abaswahili bagira n'ubundi cya gihugu ni Tanzania kivuga igiswahili ngo kazi ni kazi. Yes, kazi yangu ni yangu, kazi yangu ni yangu, si yako, ntabwo ari akawe. Muri Kongo barambuka bata kazi kanjye karandisha si we karisha, kazi yangu inanilisha haikulishi we, hunilishe kazi yangu inanilisha. Kuvuga ngo ntungabura akazi kanjye karangaburira, wowe ntungabura akazi kanjye karangaburira kandi si we kagaburira. None bati ntusuzugura akazi kanjye uko nakanje, nta kazi k'umunyagara ukazi. Yes, kazi yangu, yes, ntusuzugura akazi kanjye kuko nakanje. Akazi kose yukubashye byanze bikunze kaba keza, kaba keza pepepe. Hari n'abandi bantu bo mu masendika bakunda kuvuga icyo bita le travail décent, umurimo unoze. Hano abandi bakavuga ngo le travail ennoblit l'homme, umurimo uhesha agaciro nyirawo. Ariko d'abord nyirakazi kagahesha agaciro, bigusaba kubanza guhesha agaciro akazi kawe kugira ngo nako kaguhesha agaciro. Icya kabiri, bigusaba gukunda akazi kawe kugira ngo akazi kawe nako ubwako kakubyarire umusaruro. Hari ikintu cya mbere, amatunda. Hari umuntu wigeze kumwe ngo ariko ngo aba bantu ngo birirwa gusa ngo basakuza ngo bavuga, ndabana uramutse umenye inyungu ziri mu kuvuga mbere na mbere nawe uravuga kuko mbwiye uvuze. Ariko ikibazo ni ukubyaza umusaruro ibyo uvuga. Nticyakubwira iyo uza kumenya inyungu zo kuvuga. N'urugero ujya ureba filime ukicara aho ngaho ukareba amakuru, uyarebera iki? Kuki uyareba? Navuga ni rero ikibi ni ukuvuga ubusa. Hari umuntu ariko uramutse uvuze ukabuze yuko ibyo uvuga bakakumva, ukabibyaza umusaruro n'ibintu byiza. Hanyuma rero njye hari ikintu kimwe nabonye mu Banyarwanda mu myaka maze twe Abanyarwanda dufite defo yo kutanyurwa n'akazi dukora. Akazi kawe yo kashobora kuba atari keza cyane, ariko mu gihe ukigakora ukabuze yuko ariko uvanamo imibereho ufite yaba myiza yaba itari myiza cyane, ako kazi kaba gakwiriye kubahwa ukakaguyaguya. Kuko burya iyo utakaguyaguye urakica, biterwa n'ikirere bikujya mu mutwe kumva yuko wowe ibyo ukora ari ibintu bidafite agaciro. Hari abandi baze gutya, tukagira indwara rero Abanyarwanda yo guhora turira, kutanyurwa, gukora akazi tugatuka, tukinuba, maze Imana nayo ikaduhana rimwe na rimwe. Kuko niba udashyizemo umutima wawe mu kazi gato ukora, Imana ntabwo izakwagura ngo guha kandi. Reka mbivuge nk'umukristo noneho. Ibyo rero nkunda kubibona mu nzego zose, cyane cyane mu bakozi bo mu rugo abenshi. Burya abakozi bo mu rugo kariya kazi abantu baragasubira ko n'akazi k'ingenzi cyane, kuko mu by'ukuri niba umuntu ashobora kuba ari we afite uruhare mu buzima bwawe wiyita kuri patro, sinzi ubyumva neza, umuntu ukwiriye kumwubahira akazi akora. Ariko nawe akazi ke akakubaha akagakora neza, ntusanga afite umwanda, kuko neza ko akazi akora biro ye. Burya mutabaruka ntabwo ushobora kuza hano muri studio harimo ibishishwa by'imineke by'ibigori ngo ubyihanganire, kuko uzi ko iyi ngiyi premier mariyo biro yawe isuka iyi niyo tere yawe. Umuhinzi wa nyawe niyo yahinga mu rwondo, ntabwo isuka ayishyira, agomba kuyishyira atayikuye bya byondo. Ibyo rero gumaho ejo ntizahinga. Nguko uko bimeze rero. Motari agomba kwimenyera isuku, akayoza, akayimenyera ikintu cyose n'ubupfu bwayo kugira ngo ayivure ejo izamuhahire. Umuntu utwara imodoka nguko bimeze agomba kumenya uko imeze. Umuntu ufite ibiro aba agomba kumenya ko ibiro byakoreramo bimuha ubuzima nk'ibyo rero. Kuko niba ibitagangurirwa bigiye kumukoraho, imyobo y'imbere iri hariya, ibintu byose inyaga zirimo, ntekereza ko atari ibiro. Ibyo ngibyo ni urupfiro. Buri mu kazi ke. Hanyuma rero biro y'umukozi wo mu rugo mbere na mbere naho ngaho mu rugo, aho amara umwanya munini wenda mu gikoni, iyo ni biro ye agomba kuyubaha. Ko umukozi wo mu rugo ushobora kumwitegereza ukamenya uko azabaho arangije kariya kazi. Ugasanga igikoni ntushobora kubonamo ivu kandi atekesha inkwi. Reka nkubwire ijambo rimwe, ntiwabonamo ivu kandi atekesha inkwi, ntiwabona imbyiro ku masafuriya kandi ayatekaho n'ubundi umuriro ukaza. Reka nkubwire ijambo rimwe, iyo umukozi wo mu rugo yubaha akazi ke atera imbere. Gerageza kugira umukozi umwe twarabanye ngira umusiribateri Gikondo, tuza no gukorana, wenda tuza gutandukana, ariko iyo urebye uburyo yikomportaga mu kazi ke wabonaga byanze bikunze ko
akazi ke kazamuzamura mu rwego azamuke mu rundi, wenda ave mu rugo akore muri hoteli, ave muri hoteli ajye n'ahandi. Hako nigeze kumubona gukora muri hoteli imwe. Absolument. Ari mu mujyi. Yes, ibyo ngibyo bikwereka, ariko nkubwiza ukuri mu bakozi twabaye. Sibyo? Yagiraga gahunda. Ibintu bye akabikora ku gihe, ku buryo byabaga bigoye kugira ngo uzagira ahantu hera umubwire ngo ibi n'ibi. Bitewe nuko akazi ke yapanga, yari afite ordre muri we, akazi ke akagakunda, yakora ibindi bye akabikora amaze gutunganya akazi ke. Ubyo ngibyo urumva ko ako kazi ke yakubahaga, ariko nkubwije ukuri tugize amahirwe nk'iyindi ntambwe, niwo muntu wa mbere natekereje yuko yagraduatinga aka kazi kandi yari arimo akakavamo agatera indi ntambwe. Kandi ntekereza ko nahageze uno munsi iyo discipline agira mu kazi ke imaze kumugeza aho hantu. Hanyuma nkakwereka n'abandi bakozi bo mu rugo, kuko kumva yuko akora mu rugo nawe akifata gutyo, n'amazina rimwe na rimwe abantu babita ni mabi, ni amazina asuzugura akazi kandi si byiza. Si byiza yuko aba bavandimwe bapfo, kuko barakora akazi kanini. Ahubwo uyu munsi ndasaba leta niba izashyiraho polisi, bashyiraho itegeko ribagenga, umwuga twemera, bashyiraho na minimum wage, kuko ubu ndatekereza yuko umukozi wo mu rugo agize minimum wage y'ibihumbi 30 byanatuma n'abantu benshi bagabanya ubusongare n'ubunebwe. Ntabwo uzajya gushaka umukozi wo mu rugo uzataha kare witekere kuza udashobora kumuhemba, ariko ako kazi nako nawe wamenye ko hari kazazamo bizagamo ngo ahembwe ngangahe. Minimum wage ntabwo navuze umushahara, navuze minimum wage. Minimum wage uvuga byibuze 30,000. Koresha Rwanda minimum wage ni umushahara fatizo bivuze ko guhera kuzamura umushahara fatizo. Ibyo bizatuma n'ubushomeri bugabanuka. Mbazuze gute? Aba bantu barangije za kaminuza n'abarangije segonderi azavuga ati aho kugira ngo nkomeze gutya reka mbe ngiye wenda nkora amahugurwa y'aka kazi, kuko niba gira hakaba hari standard zihari kazakorwa kubahwa. Kuko icyambere niba ufashe umushahara fatizo w'umukozi wo mu rugo ukawugira 30,000 bitavuze ko ashobora kuyarenza bitewe n'ibyo yigiye, ariko ntajye munsi. Kuri uwo mushahara fatizo we akabazo yuko byaza bikunze agomba kugira amahoro ahutangaho. Sibyo? Kangubaze betse gato bababira gato utaza kuvuga ibintu gato turimo bazuceceke bazureke ijambo kakana. Icyo turimo no gushaka gukereya akazi kugira ngo abantu bareke gushomera, ariko tugakereya hashoboka. Abo niho hashoboka cyane rero. Betse gato uti umukozi wo mu rugo amake abe byibuze ahabwa 30,000. Ese security uhembwa 15 we ntabwo ashobora gukenera umukozi wo mu rugo azamuhemba ngahe? Mwari muhemba 40, ahembwa 40, we ntashobora gukenera umukozi wo mu rugo azamuhemba ngahe? Ndashaka kunyura. Ese ari udakora ubeshwaho nuko biteka uwo munsi yagize ati akarekura, we azashyira umukozi mu rugo amuhemba 30. None se amaze kwamaze ko niba udakora kuki utikora ako kazi umukozi mu rugo gukorera? Icyo shatse nabisobanura ndavuga ni bizacu ubusongarere bw'abantu bamwe bumva ko badashobora kugira akazi bikorera. Bagashaka kudakora ni ashobora kuba beshwaho n'ibiraka, ahora ategereje ibiraka azukuna bishakisha umunota ku munota bishobora kuboneka cyangwa se ntiboneka ariko ari kubishaka. Wakoze akazi kawe se kwikorera. Ibyo uri kuvuga kenshi turi mu Rwanda ariko garuka mu Rwanda, kiri birenge hasi tugaruke mu Rwanda. Mwari mwebwe 40,000 azaba umukozi mu 30,000. Tega amatwi ndashaka kunyumvira. Cyeka n'ubantu ukagira leta bazunyiga fata mwabika mu reka mutawaruka ya tuza icyambere tuzuvuze ibintu bikomeye nk'ibi. Ufite impano nyinshi ariko impano yo kumva ntabwo uyifite. Oya ahubwo ufite impano yo kuvuga ibintu bitabaho. Bazutega amatwi. Njyewe iyo ni assumption yanjye, sibyo? Idashoboka pe. Ubasa mubwiye impamvu idashoboka uravuga impamvu, ariko hari ibyo banavuga bati umushahara fatizo w'15,000 n'urugero ariko byibuze hariho polisi igena abakozi bo mu rugo. Iriya ni feed ishobora kuba taxed igatanga amafaranga menshi. Umushahara wakoze mu kuvuga ni bandi wa mwana bakuri rubengera amashuri yamunaniye afite imyaka wenda y'ubukure, ariko amashuri yarahagaze byaranze kubera ikibazo cy'ubukene. Akaza none aze umuhake ukomeze umutinda haza kurushaho. Sivuze kumuhaka ariko niwe wizana, ntabwo ari ujya kumuza, arizana aje gushaka imibereho. Ubona uri kuvuga baza 30 nta kindi yize. Baratse gato mon frère, icyo turimo hari ishuri mu Rwanda ryigisha abakozi bo mu rugo. Ibyo niba bashyiraho polisi
WD ishobora no kushyiramo bashobora no kubishyira muri izi za TVET school abo bakozi ni workforce tukeneye. Uremera ko tubakeneye cyangwa ntabwo tubakeneye? Abakozi bo mu rugo turabakeneye, ariko tarabuvuga. Noneho rero niba tubakeneye, wemera ko ni byibuze ari abantu ese batari abantu bakagaragara mu imirimo? Wemera yuko harimo abo-exploit abo bakozi ku buryo buteye isoni, umuntu akazinduka mu rucuku akavuga ati we kwasa amadongo mviri wanjye genda? ahubwo icyakorwa ni ukubigira ibintu bya kinyamwuga, ariko ntujye mu mafaranga arenze ubushobozi bw'abantu. Umwuga icyo twavuze, uremera ko nibura bikwiriye kuba harmonized? Yes, ariko ibyo icyo uracyemeye? icyo cyo ndacyemeye. Uremera ko hagomba kujyaho nibura uburyo amategeko abagenga? Yego, ariko ku by'amafaranga ntabwo turi bwumvikane, kuko ntabwo umuntu w'ibihumbi 15 barahari bano mu Rwanda azahemba umukozi wo mu rugo 30. Erega abantu bose ntabwo bafite access kuri uwo mukozi wo mu rugo. Niba utamushoboye kumuhembura mushaka iki? Genda wikorera akazi kawe. Ibintu uvuze noneho nibashaka banyange buriya ngiye kumubwira ijambo rimwe. Ntabwo nkunda cheap popularity. Icyo nicyo cya mbere ndashaka unyumve. Si nkunda cheap popularity, nta nubwo nkunda inshuti. Ibi biri kuvuga nta nubwo nkunda inshuti, kuko twumvira mu bintu byose, twumva ibintu wenda tudashobora gutekereza hanze y'ikarito. Ndashaka unyumve ikintu. Uzi ko hari umukozi wo mu rugo ukenera ibyo 5,000 akabibura, akizana bati nge mu mpembe 5. hari n'ukenera 15 akabibura abati mu 15. Ibyo rero ko hari uzazi uko mukubita iyo polisi nimara kujyaho n'abashumba tuzabajyamo ntituzabasiga, ku buryo abahembaga umushumba arye muzamuhembera amashuri angahe? Icyo turimo ubu abantu niba dutegura workforce, sibyo? Ntekereza yuko n'abo bantu tagomba kubirengagiza. Bagomba kumenya ubwenge, ni gute utegura, niba urera umwana umurera gute, niba gute ugomba kubaha akazi kawe, utuntu turi basic nk'utwo. Ukabuze yuko wamuhemba 15 ukayamuha, ariko hari uburyo bugenwa. Nawe ntazinduke, aba bantu babaza aragenda akazinduka nka saa 10 ngiye kwanza ngenda giye nta n'ibindi kuvuga ngo none subira ko atari umwana wawe agiye wamutangira. Ariko ubundi mu kugenda haba mu muntu nk'ubu ngubu mutabaruka burya kandi ijambo rimwe usibye abantu wenda batumva uyu munsi wa none. Ngiye ngurugero rwa hafi, ndamutse ngukorera nkabaze ko ndi bugende ntacyo dupfa, nabonye ahandi hantu hama offre nziza, sibyo? Nukuvuga ngo ndaza nkavuga nti rero mutabaruka nguhaye preavis, sibyo? Preavis umukozi none ngo gutanga preavis kwa boss, ahubwo se utayitaze ko bishobora kukuba bibi. Usibye ko rimwe na rimwe umuntu yanga kwirwa kurana nabo, ariko mutabaruka uyu munsi wagurutse ukagenda gutyo tu kenyege utamuye preavis. Kukizogera preavis nyugo mu mafaranga kankubwira. Umukozi wo mu rugo icyambere ugomba kumenya ko atari umwana wawe, ariko kimwe nuko n'umukozi wo mu biro bindi atari umwana wa boss wa shebuja. Nyine icyo kubwira abakozi bose tubafata mu rwego rumwe, ntidukore ntabwo ari umwana wawe, ntitugire abakozi bo mu biro se baba kwa boss mu rugo biterwa bo isabune barya ibiryo bye. Ikikubaje n'ibyo kurya umuha oya. Ese hari umukozi ufite mu rugo ese ubundi cyane atariyo haryo babita gute mu gifaransa n'aba domestique ari? Yes. Okay. Kubera bamwita domestique nuko ikintu kiri domestique ni kiri mu rugo. Nganda nshaka bashyiraho domestic workers policy. Ibyo ndabisaba bari abantu bakeneye uburenganzira bwabo. Uko bivuga uwo mutabaruka uri muri ikunda nawe nyiri kwikunda. Umva se ukuntu wikunda. Uravuga uti barashaka kudukoramo tubure abakozi bacu. Wowe urishimira ko hari arimo arakora akazi, ariko ntabwo wishimira ko gutera imbere. Uri gutekereza ku mukozi wo mu rugo, ntutekereze uzamuhemba wahembwa ngahe. Abo barimo nakubwiye wemera ko bahembwa 40,000 cyane ntabwo bizi. Uyu munsi ntabwo nganira ko barimo ndagana ku bakozi bo mu rugo. Nyine abo ariko nibo bazabahemba, ntabwo umukozi azasagara mu rugo. Ariko ntabwo buri mutabaruka kugira imodoka. Imodoka se ni ngombwa? Urugero nguhaye ugira imodoka, shaka ko nyifite cyane ayifite. Okay, sinangombwa ko buri muntu wese agira umukozi wo mu rugo. As simple as that. Ariko ibintu kuvuga ni ibi. Ubu yero uko mbivuze uwo bibabaza agende andege kuri RIB. Ariko aba bantu ni uburyo leta ishobora kubonamo amafaranga y'umusoro, bacakisha uburyo nabo bazajya batanga contribution kandi nabo bakazamuka. Nibwo buryo bwonyine bwo gukorera akazi. Tuzabona bari lisansiye baza gukora akazi ko mu rugo, kubera hari akazi karabuze. Niba hari amategeko abigenga, tuzabona umuntu w'umudokiteri aze ave ati ngewe ndi docteur nizi miriye ubuzima bwaranze gukora mu rugo, aze wo mutabaruka umuha akazi akore, kuko hari police. Uyu munsi rero niba dushakisha gukerera akazi, iyi industry tukayirengagiza, ishobora kuba inarimo n'amafaranga menshi. Hari industry nshaka kugira ngo mbire ko abantu bagomba gutekereza. Ya mbere
iy'abakozi bo mu rugo kwikereka rukaba uruganda, iya kabiri iy'abakwaferi abogoshi bakora muri za salo. Uranyemeranya na bari bakurusha n'amafaranga. Nibyo navuze ngi kuki none urumva ko hotse nje ntabwo hari abantu bose kuba koze mu rugo byari byiza ko bavugana ngo hajye polisi, ariko nukomeza bira by'amafaranga uri kuvuga 30 babashyiraho polisi, ariko hagenwe n'umushahara fatizo bagomba kubona, kuko ibintu byo ku exploit abana b'abandi icyo turi mu cyareke kubera icyo dushaka twe mvugo twebwe mwebwe icyo saba nk'umuntu ngiye cyo saba ndasaba yuko hajyaho itegeko rigenga uru rwego bikaba umurimo iyi sector, sibyo twite na sector pe, kandi rwose ibintu mu byigeho banyakubaha mu bifitiye ububasha, kuko nibwo buryo bwonyine bwo gukereya imirimo myinshi ishoboka ku banyarwanda. Urabyumva neza, imirimo myinshi ishoboka ku banyarwanda ni nabwo buryo bwo gukereya aho umuntu ashobora kuvuga ati kuba ntafite amafaranga aho kugira ngo nkomeze gukora narize yego mfite lisanse reka ngende nishakira akazi, wenda umukire runaka yatanze akazi ngende bitwaye ikizi ndaza guteka ntunganye inzu yo neza nteri pasi noza imodoka ampande 50 ndaba ngiwe nota umuriro wiwe ngiwe, hanyuma nimara gukora imyaka 2 mbika amafaranga ko yose nzajya vana wenda nka 80% nyabike. Urabyumva, nzaba mfite igishoro cyanyemera gukora iki, wenda kugura akanuza akagare nkajya ngenda nkaragura imigati nkayitembeza muri quartier gutyo nkabona amafaranga. Nuko abantu bagenda batera intambwe. Turebe ibitekerezo ku minota yagiye n'ubundi undi ati mutabaruka ababosi benshi ntusanga abishyurira abakozi bo mu rugo ngo bishyurirwa abakozi bo mu rugo baraduhase ntaca ku ruhande mukumvikana ngo ntibayaguhe ngo bishyurwa abakozi bo mu rugo sinzi ababishyura. Undi ngo mbariza Kenisi ngo umukozi we amuhangaye iryo ni ibanga ry'umukozi n'umukoresha ibyo byose ariko si make. Ngo abakozi bo mu rugo turasaba ingando nituva bazajye bamabuja ntibatinya kutwita barwemezamiruhu aho naba batuka nyine. Undi ati ndangije imyaka 18 nkora mu rugo maze kugira umutungo wa miliyoni 25 harimo ibibanza 2 hano i Kigali. Wakoze neza nawe utagera dukunde akazi dukora. Undi ati good morning, nabonye amafoto acicikana y'intare ya Kanwa Rwabwiga yakiriye muri Flamengo muri Brazil, noneho turazimara pe hani rutunga tuzabagwa inyuma muzadusure. Undi bati ni Jean Paul ibwira mvura mu Gitega abakozi mu rugo bamwe na bamwe baragowe, umushahara si ikibazo ahubwo bakoresha niba he agaciro umukozi wabo bareke kumusuzugura naho ibindi byo bizagenda neza. Undi akavuga ati ni ya ntare ukomeje kuvuga uyu nguyu. Undi akavuga ati Kenisi rwose si ngombwa ko umuntu wese agira umukozi wo mu rugo. Nge nakoze imibare nsanga umukozi nari mfite ku kwezi yaratwaraga 67 mpita mfata umwanzuro madamu akomeza akazi nkora saving y'ayo mafaranga, ubu kuri konti mfite 600,000 urumva ndera abana banjye sindi mu gihombo. Undi ati uko mushaka Rix ugomba kuyishyurira. Ngo bonjour, ibyo bintu mukomeje mu cyumweru gishize hari umukozi wa radio ikorera hano mu mujyi wa Kigali yarimo kwamamaza ishuri ry'imyuga avuga ati ni gute waba uri serveur wo mu kabari cyangwa uri bouncer kandi utubari twarafunzwe, hanyuma ngo ugiye gutereta umukobwa w'abandi ngo umurongo uzamutungisha iki, ati jya kwiga imyuga aha naha. Undi ati Kenisi ngo yemere ko ibyo yavuze atari byo ntajya abasha kwemera ko yibeshye. Ubuse abasirikare ba polisi ni bangaye babasha guhemba umukozi wa 30,000? Ibyo navuze ndashaka mu nyumve, navuze yuko atari mandatoire ko buri muntu wese agira umukozi wo mu rugo. Icya kabiri twemere yuko leta ifite inshingano zo gukereya akazi, twemere yuko leta nanone igomba kureya akazi kugira ngo ubone tax base niga kereza abahemba erega akagaka ishyiraho polisi n'ukuntu hakaza ahubwo gakorwa ubwizahemba abakozi bo mu rugo. Rero ikibazo abakozi tuzabahemba baba bakeneye, sibyo? Ni ishyira amategeko gusa bagenda none umuntu avuga ngo Kenisi fait fi de la réalité du pays, bari kwibagiza ko igihugu kibayeho. Navuze yuko si itegeko mutabaruka uyu munsi si ngombwa nkuko ntagira umuzamu. Nabonye yuko abazamu bampenda kuba baragendaga bakanywa nijoro ngasanga basinziriye, mpitamo gukoresha ubugi bwa automatique nshaka n'imbwa. Urabyumva? Imbwa yes, ibiryo yigurira hariya ibyo birakureba niba wabajwe n'ibiryo by'imbwa yanjye ufite ikibazo. Ibyo ugura ziriya mbwa zawe umva rero mubwire n'uyu munsi wa none sintekereza yuko umuntu akeneye kugira abakozi mu gihe yumva ko ashobora kubona umwanya akaza kwikorera ku kazi ke. Gusa umuntu akubwira ngo icyo kiganiro ku mukozi wo mu rugo ni sawa, nibyo Kenisi avuga nibyo, ariko mu Rwanda icyo gihe ntabwo kiragera kuko n'abakozi bamwe uwo mushahara ntawo bafite. Igihe umukozi wo mu rugo
yaba ikosorwa 40 kubera ko logement food transport kuri we ni ubuntu uramutse ubariye amafaranga byagera nko ku 80 cyangwa 100 ni polisi yo kujyaho nje ndayishyikiye bakajya bagira aho bajyana ibibazo bya ni munyumve ngewe nje mbe nasabye polisi kwijyaho kugira ngo bigaragare nkaho ari sector ishobora kuemployinga abantu bacu nuvuye muri kaminuza wabuze akazi agenda abanza akore mu kidomestique reka mbyite gutyo uranyumva neza hanyuma n'umwana wa segonderi agenda akora amahugurwa make catch up azajya muri domestic ariko icyo mvuga ngiki minimum wage kwishyiraho ni uburyo sinavuze ko ari 30 nibyo bavuze gutyo ntidizo wenda ibyo nyanirwo byabaho nibikanabeho minimum wage bayishyiraho bagira bitandi bagira ntabwo navuze ariko mwumva nabi ariko wabivuze ijambo navuze ngo 30 ngiye niko mbibona ariko banashatse babonye nyuma yo gukora ibyo ngibyo byose bashatse bagira 15 bashaka bakagira 10 ariko nibura hakaba hari ikintu fatizo ariko minimum wage ntabwo usobanuye ko ari maximum wage kuko ushobora no kumuhemba na miliyoni nk'uryo uyu munsi ushobora kuba ufite umukozi wawe wowe urumva bitewe n'akazi akora bitewe n'ubunyamwuga umubonamo ukamuhemba na 400 yes no so umukozi wagiye aza kuguseriva yambaye cya kigofero utekereza ko wamuhemba ngaho hari icyo amasaha tubwira reka twigendere